iyo kwambara ijipu rigaragaza akabutura kari imbere yamara kaja imbere ngo aranezeza imana ndi imbere y'ima izacira abantu rubanza tiwonezeza imana wanitse ubusa abagore b'abakecuru bari kugenda bagasonesha ukagira ngo bari ku isoko umugonga akawucamo imbere akahacamo amaboko akayacamo yamara akatagira ngo ninde ukeneye yuko hakwawe ninde wakubwiye ko bagushaka igihe cya esiteri ko kiragarawe umukobwa ngo wari wuzuye umwuka udafite ipupa esiteri we ngo arabanza araririmba mana yanje komeza ufasha gutaramire tuzicungira mpore nize ijambo wabwiye sinahure ku mbaraga zawe uratunga ubusa atari ko ndumva hari ikintu cya kinkweko esiteri ngo arinjira umwana wari warataramiye imana umwami ngo aramubwira ngo ni wowe mwami ni wowe kamiringi wa esiteri we esiteri we azamuka esiteri n'ijipo rirerire n'agashati bene aka kadahenze ngo nawe yikubita abo bakobwa ngo babashakire inzu babashakira inzozi batekera amaze bazana amavuta bazana parufe bazana amajipo maremare bazana amagufi bazana imisatsi bazana inzara amaze bakubita aho ngaho noneho ngo bamare baraza barabatambagiza ati umuntu afata icyo ashaka ariko wabwira abakobwa bo ngo arangize abakobwa maze barisika abakobwa bashaho namwe nawe ngaho ngo barangije esite ngo akaja mu cyumba ngo akabwira imana ngo nubwo ndi umunyage wowe uranze wa mana ndi hano ndi umunyake ariko wowe ntiwanyazwe wowe uruwo muri iki gihugu nkeneye kuba umwamikazi kugira ngo nzagire wenyine bageze iriya imana iricecekera ariko ngo aje kugeza ahantu abwira roti ngo genda aha naje mija ngo umwe aha iyi undi aha iyi ibintu ngo bicamo ngo biciyemo imana iramanuka ibwira aburahamu ngo manuka uje kumusenyi pa kuko wanejeje ngiye kuguheza isezerano umuntu yanejeje imana izimuheza isezerano ntitwavuga ngo hamwe amen ariko yewe ariko noneho sinzi ibintu harimo ritime sha tuvuga ngo hame amen reka maze mbabwira abagabo babiri b'ibigoryi bigeze kunezeza abantu nimara mbabwira abandi batanu imana banejeje imana tuvuga ngo hame haleluya umunsi umwe abantu barakusanyika baja muri stade umugabo w'umuperezida arahaguruka ashaka gutanga disikuru kandi murabizi iyo umuntu atanga disikuru abantu baba bamuteze amatwi baba bareba bahanze amaso ngo arayisoma ikigabo cy'ikigoryi cyari ko kikubita ku mutima ngo ayisome abantu ngo bari mu materaniro ngo baravuga ngo noneho ngo n'imana yavuze ntabwo ari Herode mwamumenye ndagira ngo noneho abantu ngo bamare kwikirizanya ijuru naryo ngo ririkiriza
abamarayika babaza imana ngo ese Herode abaye imana imana ngo irababwira ngo ya nta muntu wonganya icubahiro nk'icyaje none dukora iki ngo bitiza igikucu inkonshi inkonshi imana ngo ikora muri depo y'inkonshi ibwira inkonji ngo manuka uje kopera uriya mugabo wigize imana igikonjo ngo kiramanuka ngo gikubita umugabo umugabo ngo avinyo kuri hano abantu bose baba mureba isi yose imuhanze amaso ngo avinyo arika abantu baravuga ngo asabaye gute abame bo muri bo baravuga ngo nuko yigereranyije n'imana haleluya irembo ryera tv irembo ryera tv bwana sifiwe turashize none ni gute mutangiye gutenguha kandi mwaje bwana sifiwe naha mwikirize bwana sifiwe yego bampaye iminota 60 ndanirega ndakerejeho gato imvura iraguye insanga ahantu mbura bisa n'ibigoye ariko muratubabarira nitwa Cubahiro Michel tuye kuri Goma ndi umupapa mfite abana 6 n'umudamu Imana ikwese abantu benshi iyo bambonye bazagira none sindarongora ahubwo mfite n'umwuzukuru ahubwo mfite n'umwuzukuru Imana yambaye umwuzukuru Imana ihabwe icyubahiro ibyose birangiye hazabaho kuramukanya duhoberane na Yesu duhuze imisaya tuti uraho bwoko bwanje uraho bwoko bwanje igicaro mu ruhuke mwanesheje wawurome Sifiwe Tita Shelari Marisa na Forge Mumfashe sinza hantu nabasanze mbasanze muri degere ya 99 noneho mugiye kuja kuri kuyindi rero naje kuri uyu muntu yasanze abantu mu muriro na wahita yaka Dio tugiye kuganira amagambo y'Imana turashimira abayobozi badutumiye Imana ibaheza umugisha ndabona bataraza dushimiye itorero ya Karuva Imana ibaheza umugisha dushimiye inshuti za gatatu Imana ibaheza umugisha rero mu minota yanje ntayigize tuyisomemwo tuganira amagambo y'Imana bafite bibiliya turambure bibiliya zacu Rwandiko Paulo yandikiye Abakolosayi isura ni ya mbere n'umurongo wa 10 aradusomera umuhagarikizi nzi kwaza soma neza Abakolosayi igice cya mbere umurongo wa 10 mugende nk'uko bikwiriye b'umwami wacu umunezeze muri byose mwera imbuto z'imirimo myiza yose kandi mwunguke kumenya Imana amen amen abaroma 8 no ku murongo w'8 abaroma 8 no ku murongo w'8 erega burya abari mu butware bwa kamere ntibashobora kunezeza imana amen subiramo erega burya abari mu butware bwa kamere ntibashobora kunezeza imana amen amen aya niyo magambo batubwiye ko tugomba kuganira turaganira ijambo rivuga ngo kunezeza imana Ninde muntu ugomba kunezeza imana Yesu muntu unezeza imana bameze gute Niki kintu muntu akora kugira ngo anezeze imana Niki twakora kugira ngo imana inezerwe Hari abantu batazi kunezeza imana ariko imana yambaye amagambo atari menshi cyane kandi atari ayubwenge bwinshi imana niyibizi icishaka nico kiba ariko nasenze imana inyemeza kwiri ijambo rigira ico rikoze titwovuga ngo ame abayobozi bagize neza gutora iri jambo abantu bunyine bari mu gukora kugira ngo abantu babarebe
abantu ko barasenga kugira ngo banezeze abantu aho kunezeza ima abagore ko baratega amaboko ashaka kwereka uwicaye iruhande rwe ko ashaka kumunezeza umuntu ari mu gukora igishoboka kugira ngo abantu bamuneze imana igatanga impano impano aho yoyikoresheje mu bwenge bw'imana agashaka kugira ngo ayikoreshe mu bwenge bwo kugira ngo agire masifa ku bantu abantu bagahabwa ijambo ry'ima aho kugira ngo bavuge Yesu bakivuga ubwa je umunyanaka nagiye Australia naragarutse ibya Australia ubisanye gute bakubwiye ngo uvuge Yesu kugira gusa ngo anezeze abantu ababwira amakuru ya Australia naho yageze ku mazi aho amazi Yesu yayaremye kera amazi Yesu niwe wasize upanze imipaka y'amazi ariko uyu mugoroba Imana ikwegurira umutima iguha amatwi wumve tugiye kuvuga abagabo banejeje ndavuga abagabo mvuga umugore mvuga umukobwa mvuga umusore abo naho abataranejeje Imana nibifanga mubirekere hariya tubwire Imana abantu banejeje Imana kuko ntidutakaza iminiti tubwira abantu b'ubwenge bukeye titwavuga ngo amina amen atukuzwe aliye mbinguni buriya kunezeza imana bigira for me bigira bibiliya yatubwiye ngo erega abantu bari muri kamere ngo ntibashobora kunezeza ima umuntu wese ugengwa na kamere bibiliya mu baroma hari ahantu bavuga ngo ntituri aba kamere ngo dukore ibyo kamere irarikira ariko ubu nyine n'abantu barimo gushaka gukora ibyo kamere ishaka bamara bakavyitiranya n'ivy'umwuka bakavyitiranya no kunezeza imana naho n'ivyabo bikwegeye kugira ngo banezeze ababareba nivyo biragatsindwa mu izina rya Yesu kugira ngo abantu titwavuga ngo amen amen reka maze mbabwira abagabo babiri b'ibigoryi bigeze kunezeza abantu nimara mbabwira abandi batanu imana banejeje imana titwavuga ngo amen haleluya musa umwe abantu barakusanyika bashira muri stade umugabo w'umupresida arahaguruka ashaka gutanga discours kandi murabizi iyo umuntu atanga discours abantu baba bamuteze amatwi baba bareba bahanze amaso ngo arayisoma kigabo cy'ikigoryi cyari ko kikubita ku mutima ngo ayisome abantu ngo bari mu materani ngo baravuga ngo noneho ngo ni imana yavuze nzabwa ari Herode mwamumenye ndagira ngo noneho abantu ngo bamare kwikirizanya ijuru naryo ngo ririkiriza abamarayika babaza imana ngo ese Herode abaye imana ngo irababwira ngo ya nta muntu wonganya icubahiro nk'icyaje none dukora iki ngo bitiza igikucu inkonshi imana ngo ikora muri depo y'inkonshi ibwira inkonji ngo manuka uje kopera uriya mugabo wigize imana igikonjo ngo kiramanuka ngo gikubita umugabo ngo avinyo kuri hano abantu bose babamureba isi yose imuhanze amaso ngo avinyo arika abantu baravuga ngo asabaye gute abamwe bo muri bo baravuga ngo nuko yigereranyije n'imana haleluya bari mu kwigereranya n'imana iteka ryose baratsinda twavuga ngo amina amen bakristu bene data umuntu uri mukwambara agapataro kakajingi se k'ibihumbi 12 agahengama yewe ijini jinks zabayeho kera ariko abantu bamazwe n'ubusaye hari undi mugabo wigeze kwigira igihanga ni Nebukadinezar umunsi umwe ngo arabyuka mu gitondo bamuheza icyayi kiriho akagate na bleba ngo amare kurya haze ngo ahaguruka kuzunguruka ku nkuta zari zizungurutse Babuloni mureke mbabwire Babuloni ibintu byari biyitatse Babuloni ngo wari umujyi wari wubatswe uzungurukishije urukuta ica ni icya mbere ngo ijambo rya kane ngo hagati ya Babuloni umuhanda wambukiranyaga vile ya Babuloni ngo cyari ikiraro cyo kuzinga
ijambo rya gatatu ngo intare nizo zakoraga operation nijoro kugira ngo zirinde umutekano. Ijambo rya kane hejuru y'Ababuloni ku nkuta ngo haba gutuza 120,000 ngo abasirikare b'abasekirite bararagaho ngo barangize umujyi w'Ababuloni ukumeze indaya n'abantu bose bakora inabi, nta muntu wagendaga nijoro kubera intare ko yatinyaga ko zomurya. Noneho ngo abyutse mu gitondo ngo aribambura agorora ijosi bagira nuko bazabagenda ba data ngo arareba aravuga ngo Babuloni yaje ngo nubatse kandi ndasubira ndayirema, akubita ku mutima. Imana ngo savuze ngo abamarayika ngo aravuze ngo niwe wubatse Babuloni iwe Nebukadinezari azayubaka, ko ari nje uzawubaka. None Nebukadinezari avuze iki? Kugira ngo abantu kugira ngo banezerwe, aravuze ngo niwe wubatse. Ubwo akivuga directement ijwi ngo riramanuka riramubwira ngo nkubwiye ngiye kuguheza ibihano punition. Ijambo rya mbere ugiye kurisha nk'inka, wewe uzorisha nk'inyamaswa, avuze ordi na shefu. Ijambo rya kabiri uzomera ubwoya nk'ubw'ikizu ku mugongo, avuze ordi. Ijambo rya gatatu umugore n'abana ntibazomenya iyo wagiye. Ijambo rya kane ba minisitiri n'abasirikare bazoza bakurinda kandi ntawe barinze. Ijambo rya gatanu uzogira imyaka 7 uri mu gihuru kuko wigereranyije n'Imana mu izina rya Yesu. Yotora se umuntu ukamenya ko hari uwagiye iramushimuta iterera mu ishami. Ariko Imana yacu, Imana y'umurenge iracakora, Imana y'inganji iracatabara, Imana yo muri byura iracatabara. Mureke Imana yiburanire, mureke Imana, mureke Imana yirwanire. Haleluya! Hana sifiwa! Haleluya! Haleluya! Reka tubanze twice abazimu mu izina rya Yesu. Tubanze twice abazimu mu izina rya Yesu. Tube nk'abakiriho ngo cyaba. Nibyo. Tube nk'abakiriho ngo cyaba mu kazara. Prebre. Muriro w'Imana wake. Sha nanga umuntu ubwiriza wicaye ntukazo wicara ibintu kubyacitse, turi mu rugamba rukomeye. Nebukadinezari ngo aragenda, umugore agacumba nijoro, umugore agacumba saa sita, umugore agateka icyayi cya mu gitondo, kandi ntiyabazaga ngo ese ninde wakimwoye, ntiyanabazaga ngo ese ninde wakijanye. Abayisikoti bari aho, ba minisitiri bari aho, kandi igihugu cyakomeje gukora kubera ko yigereranyije, yashatse kunezeza abantu. Imana iramujana. Wirinde kuba muri abo bantu. Titwavuga ngo amen. Amen. Titwavuga ngo amen. Amen. Reka twivugire abantu banejeje Imana, tuve ku bagabo batanejeje Imana. Ndababwira umugabo mukuru wigeze kunezeza Imana. Imana iratangara iravuga ngo mbonye umugabo nkumese nkuko shaka. Ni umugabo witwa Abraham sogokuruza wo kwizera. Ise ngo yamuhaye kurinda ibigirwamana. Depo y'ibigirwamana. Noneho ngo akabyanika. Mukagoroba akanu ngo haje kuba umunsi umwe Abrahamu ngo aritegereza atari ko iyi niyo mana kweri izi ivisha izuba yari mu ijuru n'isi iyi ya papa. Ngo aragenda afata ikigirwamana cy'agaciro kenshi yarabigurishaga, ngo arakizana akubita ku kindi kigirwamana cibeye. Ibigirwamana bibiri birakundugurana, kimwe gicika ijosi ikindi gicika ijosi. Aburahamu ngo arasubira arabifata arabibumbabumba, ngo aragenda yegekaho bishinzwe kwicara. Isa ngo araza arasuzuma, yagendaga ngo abisuzuma ngo akoreho ijosi rirago, ngo aramubwira ngo sesha kwiyi Imana ijosi ryaguye. Aburahamu ati ucyagehe wagiye zirarwana, ngo zirwanye imwe zicikamo. Isa aramubwira ngo urabeshe, izi ntize zazivaho ziri. Aburahamu aramubwira ngo uko ni ukuri, yego ni Imana itazivahiri. Ni ukuvuga ngo hari Imana nyamara.
abantu bafite ibigirwamana, abantu bagiye mu bigirwamana, hari imana nyamana ibigirwamana ntacyo bizomara. Haleluya. Aburahamu akikora icyo imana ngo inezerewe n'icyo Aburahamu abonye. Imana ngo ivugira mu ijuru iramubwira ngo Aburahamu, Aburahamu we, Aburahamu ngo preza iva mu gihugu cya usige so na nyoko ugenda zakwereka igihugu uzaje kuba. Twavuga ngo amen. Aburahamu ngo arahaguruka ahagurukana na ba Loti, kandi Imana yari yamubwiye ngo agende wenyine, bagenzi iriya Imana iricecekera, ariko ngo aje kugeza ahantu abwira Loti ngo genda aha naje nja ngo umwe aha iyi undi aha iyi, ibintu ngo bicamo ngo biciyemo. Imana iramanuka ibwira Aburahamu ngo manuka uje kumusenya pa, kuko wanejeje ngiye kuguheza isezerano. Umuntu yanejeje Imana, Imana izimuheza isezerano. Twavuga ngo amen. Amen. Ariko ye, ariko noneho sinzi ibintu harimo ritme sha. Ngambo ya kasi pa forme akiri desante vovai ese nawe ukeneye kunezeza Imana ni uko utagira kamere muri wewe. Nta muntu ufite ibiheko habe niyo azogira gutagatega amaboko gute ntazonezeza Imana. Uzonezeza abanyoko wanyu n'abaramubawe gusa, nabo ntabazanezeza. Ariko umuntu unezeza Imana agira kondisiyo, hariho kondisiyo zo kunezeza Imana, nuko tuyitandukanya n'icyaha. Aba bandi barara basambana bagisomana muri korari, aba bandi yamara kazano yasomye konditrice, yasomye kondite, bamara bashika hano wakuwabudiwa bagahumiriza, ntiyorebana n'abantu kuko abatinya ibyo yari yakoze. Bakuheshimiwa wewe wakwabudi wawe mohira wewe, ngo abantu bose batwarwa na kamere, ngo abo ngabo ni abakamere. Nibyo, abagabo si abanyamwuka, ariko abantu b'abanyamwuka hari ibintu bitugenga, hari ibyo dusiga tukaza tubirangiza. Haleluya. Kambabwira umukobwa ndangise minisitiri yanjye arangiye. Hari igihume cy'umukobwa cyitwa Este, ariko Esteri ye mutegere Esteri mwo kabyara mama bakobwa b'iki gihe we. Esteri we, umunsi umwe umwami ngo akoranye ibirori, yari afite ngo umugore mwiza uteye ubwoba witwa Vashiti Ahasuwerusi, ngo azana abaminisitire, abadepite ngo baja mu nteko baja kurya. Igihe baba barya abagore nabo ngo bari kubarya mu yindi nzu, ngo umugabo arababwiraga ngo igihe cyo kurya carangiye, nimuzane Vashiti mbaze mbere ku mugore uburyo ari mwiza. Vashiti yamamubwira ngo ugende nanje hano ndi okipewa,
ngo batuma intumwa ya kabiri ndi yo kipe batuma ya gatatu ndi yo kipe ya kane ngo baraza babwira umwami ati vashitiriya yabaye ibamba ngo aswerusa rakara ngo burakari utigeze kubaho ngo atashe mu kagoroba burakari ngo buhosha abaministre baraza atese mwami none ko vashiti yagusuzuguye abacu turabatahana gira icyo ukoze kuko nimba vashiti yagusuzuguye twebwe baradukubita dutashe twebwe aho ntidutaha baradukubita nijoro umwami ati none mwongendera inamake hari iyindi irukana dutora abakobwa hano mu gihugu ufite ibihugu 127 bagende bazana abakobwa beza mu gituraga bo muri vire abiri epfo mu mirenge no mu midugudu ati kandi muvuze neza ati mumubwire au revoir kandi ukuriya yaje mu biroro ariko ataha yasubiye mu rugo ngo aje gutora imyenda bamamuhiye aruruhora aragenda ngo arangize ngo bagenda mikoro ufite umukobwa mwiza azamure ku muhanda ariko iyo mikoro yoca ahangaha ayo wawa ariko abantu bo kwisiga mwo kagira imana abakobwa bava mu giturage igihe Mordekai yari ku rupango rwa Hama ngo yumva mikoro iratambutse Esther ngo yari umukobwa ufite uburanga ngo butigeze kubaho ariko Mordekai ntiyabwiye Esther ngo aje ibwami ngo kuko yari afite uburanga Mordekai ngo yari yaramutosheje kuba mu gitaramo cima aravuga ngo Esther nagera muri bariya bakobwa Esther azanesha azaba umwamikazi ngo arasabwira Esther aramubwira ati twebwe turi abanyage titwogenda iri atoya muzgenu muzan ngo arasamuka Esther nijipurirerire naka shati bena kakadahenze ngo nawe yikubita abo bakobwa ngo babashakira inzu babashakira uzozo batekera amase bazana amavuta bazana parufe bazana amajipu maremare bazana amagufi bazana imisatsi bazana inzara amaze bakubitaho ngaho none ngo bamare baraza barabatambagiza ati umuntu afata icyo ashaka ariko ubwira abakobwa bu ngo arangize abakobwa amaze barisika abakobwa bashaho namwe nawe ngaho ngo barangije Esther ngo akaja mu cumba ngo akabwira Imana ngo nubwo ndi umunyage wowe uranze wa mana ndi hano ndi umunyage ariko wowe ntiwanyazwe wowe uruwo muri iki gihugu keneye kuba umwamikazi kugira ngo nzagire icyo nkoze mu gihe gisa n'ikindi kirebe yese na ryaheze ngo arangize igihe ngo kiragera rukotoro ariko yasoka ubwiza ngo bugakomeza kuba bwinshi Daniel yabwiye umurinzi ati njewe ntumpa inyama bwana gerageza ibishimbo yeko y'uburyo mzanga we ibishimbo we bizabinanira ariko Daniel ati mungaragara yashu ibishimbo we ngo bamukubita ibishimbo ayi Daniel ngo yuzura umwuka w'Imana haleluya wa kefo urakaza neza muzehe wacu afuye wacu uyu mugabo yatugire neza karibu aza cyanira igitaramo kaneza ate sobe titwavuga ngo hamira umunsi ngo uragera wo gutora abakobwa barababwira ngo mwipange ku mustari umuntu ugiye gutangira ni espe ariko espe uri hano ntagerewe niwe Esipe ni ugenda mbere kandi bari bicaje umwami nkaha abakobwa bagaturuka iriya bakamuca imbere amaze uhamagara nawe aturuka nkaha tagera abakobwa b'imperuka Esipe abe singa ngwinoga umwami gecuka
umwami ateseho iyi ngendo nzoyishobora uyu nguyu azotukamira igihugu reka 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 abatuza uyu mwuka habe niyo bogenda bahengamye cyangwa bagororotse ntibaza bagura umwami arababwira ngo porotokoro tosha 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 ese paragenda igihe kiragaze emeranse karame ati ubwo esipe yagiye atareba abantu ejo bundi abareba umwami ati yeyeyeyeye uyu wavunye ijosi ataraba umwami atarambara inigi igihe azambara amashanete ati batoshe umutwe twavuga ngo ndi nyagiciro nyagiciro ati njyewe ndagenda iyindi marishe twavuga ngo ndi habe n'ubunyine abakobwa bafite ingendo z'abadayimoni abakobwa bafite ingendo zitari izabo ingendo zo guhimbahimba zitari iz'umwuka ariko abanyamwuka bagira uko bagenda ntitwavuga ngo hamwe nawe abanyamwuka bagira uko bavuga abasaba n'abasaza imana bagira uko bagenda haleluya igihe cya esiteri ko kiragarawe umukobwa ngo wari wuzuye umwuka udafite ipupa esiteri we ngo arabanza araririmba mana yaje komeza ubufasha utarambire tuzicungira mpore nise ijambo wabwiye sinahure ku mbaraga zawe amubiriye ukomeye biruhure unamuburira amaboko yawe kubibara udakurura kugeza igihe uzaza kugana ushinzwe amushingira ngo abwire umwami ngo umugani yaje ngo akaze atore inkoni ya sitera ataraza porotokoro atese uratunga ubusa atore ko numva hari ikintu cya kinkwega esiteri ngo arinjira umwana wari warataramiye imana umwami ngo aramubwira ngo ni wowe mwami ni wowe kamere igihugu esiteri we ni wowe yakoye abakobwa b'ubu we umuntu yo kwambara ijipo rigaragaza akabutura kari imbere yamara akaja imbere ngo aranezeza imana ndi imbere y'imana izacira abantu urubanza ntiwonezeza imana wanitse ubusa abagore b'abakecuru bari kugenda bagasonesha ukagira ngo bari ku isoko umugongo akawucamo imbere akahacamo amaboko akayacamo yamara akatagira ngo ninde ukeneye uko hakwawe ninde bakubwiye ko bagushaka ayi wowe mana ya israel maho safe garitaho mana ya aburahamu na isaka na yakobo akiri na sofage ntitwavuga ngo amen amen aburahamu iramubwira ngo ukuye umusenyi ungana ngo kubera ko wakoze ikintu kinesheje ngo ni ko uruzaro rwawe ruzangana ijambo rya kabiri ati rarama hejuru ngo abone inyenyeri aramubwira ngo uko uriye ni ko uruzaro zo gukomokamo ntitwavuga ngo amen tunezeze imana mwakabyara hari ibintu twakora kugira ngo tunezeze imana ntitwavuga ngo amen ni uko twizera umugabo wa kabiri ntitwavuga ngo amen kambabwira undi mugabo wanesheje imana ntitwavuga ngo amen kandi uwo mugabo ndamukunda kurusha abagabo baba muri bibiliya ni igihume cy'imana cyitwa dawudi ariko dawudi yari pese nta nyirasenga uri iruhande rwe yari pese nta muramuhe yari pese nta gititi yabaga mu ntama wenyine akagira kitari y'imirya cumi n'ibiri ngo akayikoramo inabakimbana cyabonaga inabasera babiri bayimine isi dawudi ngo yarapeta imana ngo mwinjire ikavuga ngo mfite umugaragu wanjye dawudi we ntitwavuga ngo ni umugabo nguta
kuwima Dawudi wenyine noneho ngo bukeye Dawudi ngo amaze kunezeza sima imana yamubwira ngo mfite kadopeti kubera ko wakiranutse mu ntamasha tiyari yarize primaire Dawudi tiyari yarize pe ariko kubera umwuka w'imana no kunezeza imana Dawudi yarangije ishuri imana yamubwira ngo ngiye kukujana ibwami nje uje mu mafunzo yo kuba umwana ngo aramanuka akaza acurangira Sawuli ariko ari iyo turuzi gitume twadusengera umunyamapepa agatinda hari ibintu dupfa hari ibintu tugira dufite ibintu zibi biba mu mitima yacu ndasha kubibabwira rero Dawudi ngo akaririmba umuntu ngo yikubise hasi yahwereye Dawudi ngo akacura akabwira imana ngo mundirimba ari hukore ngo yacuranga Sawuli akeguka ngo akaba umwami wa Isiraheli ngo bukeye umunsi umwe Sawuli ngo baramucurangira ngo atore icumu aritera Dawudi Dawudi ngo arari kwepa ari umuhungu ngo ubangutse cyane ngo ari kwepa kandi yari sebukwe yewe kuva bibiri itangiye kugeza ufunuwo itangirira ta wundi muntu uratera sebukwe icumu umukwe icumu habe n'ubu ngubu muri iki kinyejana ta muntu wohiga umukwe umukwe ni ikintu gikomeye ariko Sawuli yarabikose titwavuga ngo hami haleluya ngo bukeye urugamba ngo ruraba ruratinda abagabo bahera ku rugamba ibintu birayangara ngo bimare kuyangara imana ibwira Dawudi ngo akazi karakurinze genda uje muri operation kuko abagabo bananiwe ngo isa mutekerera imitsima amuheza ngo nikibindi cy'amazi ati genda uje kubaza histoire ya amakuru ubabaze nimba uko bizogenda Dawudi ngo aragenda Moise ngo intano ngutumeho korera muri ya mpeze mushwara hariya Dawudi ngo aragenda ngo agera kwa bakuru mutegera ya makuru Dawudi yakoze iriya nibyo mutegera ya makuru ni mara mbabwira abagore mutagira ngo nabagabo gusa noneho Dawudi ngo agereyo ku ruga abahaya amazi abahaya imitsima batangiye kurya bakurubi araza atanga gatubwira makuru umwe ga yari ko atanguranwa bari bazi saha za Goliyati ko yoje kubadurumbanya amakuru atararangira mukuru wawe ati ngahe mbwira mukiyacara rakomeye ati umugore araho abana ati nabona amahoro ntakibazo atari ko akana kamwe kari karwaye gripe murabizi namwe amakuru namwe murayazi ataho bimaze kugenda ati undi ngo atangire kubaza undi ngo abaze Goliyati ngo areguka hari Goliyati zihagaze imbere yacu ariko muri uyu mugoroba turasitera mu izina rya Yesu izina rya Yesu haleluya Goliyati iri imbere yawe turasitera mu izina rya Yesu ako Dawudi ngo arababwira ngo ese basha nuko yavuze abagabo ngo birukira mu ndake bose barihisha Dawudi arababaza ngo ese ni iki kibaye mukuru wakaza amubwira ngo se wino anyabwoba we buriya iyo umuntu yageze ubwo abantu abagihamagara mu izina za sinyale ariko Dawudi ngo ahagarara yemye ngo kuko zaca yapfaga nima haleluya wategera Goliyati bintavuga ariko ngo mu magambo Goliyati yavuze hari ijambo yaje gushiramo aravuga ngo ni imana yanyu ngo avuge ngo ni imana ya Dawudi arabaza ngo ese uriya mugabo utsi imana ese aba mu miryango ya Israheli 12 ngo baramubwira ngo ya aho hari isezerano nagirana n'Imana baramubwira pe none kwakoze kumana mukaba muri ko murahunga ngo abwire umugabo wari umwegereye ngo aramubwira ngo shewe ndamutera mu isina ry'Imana yasuzuguye haleluya dutere Goliyati mu izina ry'Imana kuko agize iminsi asuzugura Imana yacu izina rya Yesu ngo arahaguruka Dawudi ngo agere imbere ya Sawuli aramubwira ngo ngahe mbwira aho wigiye amafunzo y'igisirikare aramubwira ngo jewe nabaye muri training zibiri ngo igihe naragiraga intama ngo idubu yaramanutse ifata umwana w'inta ati ndahubuka ndayifata ndayitanyagura ataho hatundi munsi kandi yararifata umwana w'intama intara ndayifata ndayitanyagura ataho none ayo niyo mafunzo wa hati nayo ngayo nararangije amafunzo hatoya twebwe twize gisirikare ayo sa amafunzo taho ayawe wewe ko wagumye mu mwobo ayawe ataje ku rugamba babaguma gutuka imana ati sawa atubwo wamashije nibakwambike ibikoresho mureke mbabwira umunsi Sawuli atanga ubwami kwa Dawudi ni umunsi yamwambitse imyenda yatsindanwe
wa munsi niyo munsi yabwiye Dawudi ngo urumwa Dawudi ngo abyikozamo inzambona kari kangana nuko kwanje ngo kagire ngo karagenda ah ati bana ibi bintu sinabimenyerewa biraremereye ngo arabyambura atoriki atora umuhumetso ngo atora naka eh nimvumba ngo aramanuka gera mu ruzi atora amabuye atanu y'amami atanu yabaga mu banyamahanga ngo arakuka aratambika ngo agera mu kadego mwumva ayo makuru ya mu kadego mwo gashwa mutegere hariya mu ndege bizabaye ngo bacakiranye gutya goriyati ngo araburunguruka atasasha uje gutera akabwa uzanya gakoni goriya Dawudi aramubwira ngo wanteranye amacumu n'uducumu ariko jewe ndagutera mu izina ry'Imana ya Isirayeli rwose ngo baregerana kandi gahere ko agenda atekereza yari ko atekereza hejuru yiba akabwira Imana ngo Imana hari ico dufanje we nawe Imana ikavuga ngo ntaco da ndi kumwe nawe aho none warebye kiriya gifilisiti ukareba uko kigira ngo ayibaze gutyo Imana ibwira Dawudi ngo shira mwibuye nkwereka akazi nzankora shira mwibuye haleluya ha shira mwibuye mwibuye nkora operasiyo we terera mwibuye nkwereke we ngo terera mwibuye aho zunguza ngo arazunguza aho reka nkwereke ngo marayika ushinzwe kwica abantu amabuye kuri hari abamarayika bashinzwe kujana amabuye abashinzwe kujana ibindi kuri ya bose baruzuye mu ijuru tabukene bw'abamarayika bagira nivyo marayika ngo ushinzwe gushorera ibuye ngo aramanuka aje inyuma yaryo Ariyo migisha nona Imana yakugabiye Uyibare Tusige numwe Erega we Erega ni myinshi yo gutangaza Haleluya Haleluya Mana ya Israheli we Libre, pandiza. Ma io so pe, pari a de ganso. Vai in esalando alla carta. Pari a de zanchera di farito. Guarandis, arai carac, a ti terra per ti inquere. Marai carisignum. Utaio, utaio va per ti. Arco, vuoi già essere fuori di andare. Ngo marayika arishorera sita ngo aryinjiza mu ruhanga rwa Goliath marayika ntiyagarukiye aho ararikurikira mu ruha arari avansa neza ngo arisha guhuruka ngo arangize kuritsindagira marayika ngo asubira mu bwami bw'Ima ngo abwira Dawudi ngo genda ukore operasiyo Dawudi ngo arahubuka ngo kakurya yaho ubusaba muse umwana wita ngo mucumutwe Marangi saramugendeka Isiraheli bavuga ngo Sauli yishe ibihumbi ngo ariko Dawudi yishe inzovu Bwana sifiwe Dufite Imana we Dufite Imana Itabaraje Ayi Iyo dusenze iratwumva Bwana sifiwe Atefo Anguru na mazu tangari zaba fitinima Aye Ila na mwo seba shaka kuya huya Dufitimana Itabara mayo Iyo tu seize iratumba Wanda sifuwa Aye Anagora ngo bachoma kamu mazu Anagora ngo bachoma kamu mazu Anagora ngo Dawudi we Urigi hanga nge Dawudi we Da imana ngo mwishini navuga ngo dawu sinzakureka sinzaguha uzaba mu butware bwanje uzonge suvuye muri isi Dawudi we umuntu wa Dawudi yabwiye imana arayibwira ngo uzotata nijoro saa 7 ryawe ese yewe bo gutata saa 3 uri kuri WhatsApp yeko yabagabo bari mu kubatata kuri WhatsApp zirimo amakode 12 ahantu waje kuri WhatsApp harimo code message isanzwe code parametre code amafoto code ariko Dawudi ngo abwira ima nguza sasa banjye ngo ntakintu bayi ni yumva ah sofe code buriya
umuntu yokora amahimba ariko yasinziri ta mahimba azakora imana ngo iramanuka saa saba ngo isanga Dawudi aryamiye ukuboko kw'iburyo ngo iramutata ngo umutima we ukaze utera gusa ngo uri igihume w'amana we uri igihume w'amana ngo iramugaransura ngo mu kuboko kw'imoso akazavuga ngo mu ijuru no mu isi ni wowe mana mu ijuru no mu isi ni wowe mana we imana ngo marayika ngo arazamuka abwira imana ngo Dawudi nta kindi azayibwira ku manywa na nijoro ngo ukuye wowe wenyine haleluya I am a man. Yamara akazana imbere ngo aranezeze imana yabwiye Israheli ngo nimushaka ko mundebe mugende mwiyeze iminsi itatu mwambare mukube udutsinsino amagaba aveho muzamuke mwitere udupafi siza mbonana n'abantu bambaye nabi n'abacafuye none wewe uri mukuza n'igipataro cyacitse hakashaga hanga hagakanga bagira sede na banyina wabo imana turimo imana turimo imana isa yishimira umuhungu wambaye neza haleluya haleluya numara ngo urikura neza nushaka ugira ifaranga nushaka wambara amashaneti ijana sasoni umuntu ugaparitse imodoka ga barakagatiye ga mu ikanisa naho harimo abazimu n'abadayimoni umuntu ufite imodoka ntakicicara inyuma ariko utayifite kera bakaba batambitse ukuboko yewe reka nje imbere icara abantu hariya naho haba afite amamodoka arababwira abagaratiya arababwira abasaba abagaratiya ninde wabarose ninde wabarose mwa abagaratiya mwe mwaratswe kirisitu ngubambe mutangira ibyiza none muherutse ibibi umukecuru ufite abakazana zambara kijipu kigufi ngo ni umugi mu mwuka nta mugi mu mwuka ni mu mwuka nibyo tomera ngambo ya mwuka ni mu mwuka krome na nta mugi uba mu mugi akseve nta mugi uba mu mwuka abanyamwuka bagenda nk'abanyamwuka abanyamwuka banezeza imana bagenda nk'abafite patro haleluya haleluya Shambura Tokira Galeria da Dofasila Barda da Cron Aria Kinda Hini Zala Tope Axeme de Sangue a Foriato Natre de Zanki a Coro de Vangena Nubundi Recava Vigil Kova Shaka Natra Vareferana Varepresentana to the Fitamura Esumuri Rimzi Ubundi Otam Kautan Bakash Pumeru Akaturaka Turkurimbe Yamara Kajani Merakari Bakora Avareferavisha Iruha Nisho ninde wopima muri korari yacu hari uwo wabonyeho agakobwa kamwe umunsi umwe karaje kasonesheje ijipo none nti bagisatura inyuma basigaye basatura imbere arariranda nyinageza akahanga karatambuka tugira rutari nka ndendeho ngo kayigereho mbwiye porotokole ati ngwino ugende ubwire uriya mukobwa ngo aba yicaye gato turavugana dusohotse baragenda bamukoraho bamukura kuri rutari aricara ngo yicare ndamubwira ngo kuva none uzaririmba wataye rino jipo hararita kubera ikatorita se abantu kababwira isi by'imigisha umuntu wese ushaka kunezeza imana akora iby'imana ishaka nisho ngo we nibwo tuzadukora iby'imana ishaka haleluya esteri batarangwa ku mwami kazi komera ngai safi titovuga ngo amen amen kandagiriza ku mukecuru mukecuru umwe bibiliya ntizi imivuga n'icyo kisa kimbabazo bazavuga ngo ni mukamano wa gusa bazavuga ngo ni mukamano yabuze umwana umwaka wa mbere wa kabiri wa gatatu wa gatanu wa cumi wa mirongo itatu wa mirongo ine umukecuru araruha aja nko
ava mu byo kuzara aja hahandi basabasha ariko ngo aguma mu gitara reka mabwire nuguma mu gitara imana izakunezererwa nibyo gitara mukiza gihindura ibintu nubona nubona mu pastor utakisha mu gitara ikanisa rizo bajya mu ntambi aba refere bafite amahimba ubu nyine ngo ye ngo abakristo barasenga yewe ikanisa niwe uriyoboye ngo abakristo barasenga wewe niwe wa mbere kuja mu gitara abagore n'abana bakaza bagusanga waryamye kare kuko urabwira imana ibyitorero uraryamye ngo abakristo barasenga barasenga ese aba bakristo bazosenga ijambo uzotangarizwa barimeze gute nico gituma abapasiteri bari mu kuja ha haleluya haleluya ngo se ko musamwikiriza barikiriza uherutse gusenga mukamano ngwaguma gutara ndagushima mana wangiriye neza wawe tushubesha wangiriye neza igorigota wangiriye neza kumamaye ha wangiriye neza kumamaye wangiriye haleluya ndagushima mana wangiriye neza ndagushima mana wangiriye haleluya wawe tushubesha wangiriye neza wangiriye Give me to Savina Sassima. Imana ishimwe ko ntahinze sinobishoboye pe noneho ngo baza basiga urupande mu mutwe w'umurima noneho akamanukaga gutangira irimo siko harya akazamuka n'ikivi mukamanowa ngo yatangira guhinga akabwira imana hayizuru kwangu huku chini utajirira umasikini ila Bwana Yesu awe nawe Ninatunzwa naye siku zote Ila Bwana Yesu awe nami Ninatunzwa naye siku zote Haleluya Akarangisa ikivi to costre de sa Yarangisa ikivi ngo akagaruka akabwira Imana ngo semana ntuzi ko nkeneye umwana wa Pesa umwana ndi mu murima Arika mu murima iyo wataramye neza ukaneza sima igisubiza kiza kigusanga mu murima we twavuga ngo amen atatenda mambo mungu atatenda mambo mungu akuna sino sino atatenda atatenda mambo mungu wanda wangi longela asubira inyuma da abwira imana ngo se ko wacecetse wa naho ubwo mwijura bamareka ko barashe imbere y'Imana tewe twabona mukamano hatumanze mureke twumve igitaramo data mutegera twumve igitaramo twanze twumve ishuru ngo riratekana riraceceka ryumva umugore aho utaramira mu murima mureke dutegera igitaramo ngo arasubira data we akiri teso mwijuru hari Imana mwijuru hari Imana aye mwijuru mwijuru hari Imana mwijuru we mwijuru Hallelujah! Mugiye kubyara umwana icyuma cogosha kikamuca ku matwi kandi bisindisha mu byirindi atove atasabara kangende kumubwira muzi umuntu wahawe mesaje yabaye agihinga se atisuka yama yiruka mureka mbabwira iyi Imana yashubije umuntu azasa n'uwataye nk'ubwe ngo ashike mu muhanda ntiyarake yavuga ngo muzehe yarako manowa ati noneho ingumba yasaze noneho kiramvuga no mu izina noneho mwuka byara
ingumbisha yasaze yasariye mu murima mano bateze niki wa hatoya mbonye n'umugabo arambwiye ngo tugiye kuzara umwana ngo icuma cogosha ati kikamuce ku mutwe ngo nibisindisha tuzobyirira ati nubundi umushonje arota harya tason iyo mana yagiriye ati yaza ngo imbwire niyi warangise mukamana warababara ndarangishe ati twavuga ngo ame ame ngo asha mu murima abwira imana ngo se ntiwabonye mana wako yapinze noneho yaragiye yaragiye tusubire kugaruka umusangiriya munga umusangi wiyereke manowa kuko jewe yampinze haleluya we haleluya imana ntizikora uko wayibwiye cyane izikora icyo ishaka kugira ngo igusubize ibyo ushaka mukamano ngo atangire guhinga atangira kuririmba bwa buririmba bwa mu gitaramo we wija baba yumbe we Kuri kuona Kwisha baba yumbe Kuri kuona Nungelela kayoshua Kuri kuona La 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 Kuri kuona Mwamba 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 Abagore batuzwa n'igitaramo cyana gatatu Kibonenze z'Imana Ngo gatatu kaba Taherutse gutarama Hari abagore batazasengana n'abagabo umugabo yabona araryama umugore agatangira aho umugore yaryama umugabo agatangira ese ico ni igitaramo mwoka byara ico ni igitaramo mwoka byara amase ngo mano marayika ngo arasubira aragaruka yitura muri ca giti ngo pa umugore atese ugarutse kugira gute ti twavuganye ngo urasanga mano atoya ugende umubwire ngo ico ayo simubwira uguma nyirukange nzane mano agusanga mwivuganire ati gende ngahe na mbwira uko uwo mugore yagiye amaze aracebura manowa we manowa mureke mbabwire we iyo imana yashubije nta kindi kintu wakwirinda nta soni z'abantu ugira kuko ufite igisubizo cy'ima bagara mu muhanda ati manowa we ngwinure n'imana igiye kutunezeza osere desashifa manowa taho niki cyabaye niki cyabaye wa mugabo ari mu murima ati ho gitugenda ngo bariruka hati nishenye aho wamubwiye gute mugiye kuzara umwana w'umuhungu icuma cogosha tikikamuca ku matwi ngo ndetse nibisindisha tibikamugeremo azaba umwana w'umunazire azokora igitangaza azonezeza imana ngo kuko mukamano wa mukawe yarantaramiye yaranezeza rero uwo mwana timukakora icuma ngo kice ku mutwe manowa aramubwira ngo nimba ari imana reka ngende kwaza mfaze nkore operasiyo yo kurya nzani nkuzanira umwana aramubwira ngo sinza njye ariko genda ubikora ngo atungaho inkoni bibi bishirira marayika ngo arasubira aragenda babyara samusoni muzi ibyo yakoze yabaye igihangano nushaka kunezeza imana guma mu gitaramo nushaka kunezeza reka mba haleluya haleluya reka ntangiriza kuri iri jambo we abantu nibashaka kunezeza imana mutange icya cumi ariko izakumirwa n'umukristo utaza za cya cumi z'atanu koko mucecetse mutange kimwe cyacu umusore usirimba ibisirimba bitatu yari igihumbi cy'amanyarwanda n'umubandi kimwe n'abandi bafite imbunde babashima utigo umuririmbyi wawe uririmba agatera indirimbo zikomeye tatange kimwe cyacu n'umubandi kimwe n'abandi bose bari za Nyabugogo n'ahandi hose ariko reka mbabwire icyacumi kiza gikora ikintu imana igahumirwa hari umugabo wigeze gutanga inka ngo zitange guca imana iravuga ngo ndahumiwe izi nka nijo zitangisha igitambo kiza kinezeza imana haleluya mutange ibitambo imana izinezezwa n'ibitambo umunsi umwe kitwavuga ngo abino we haleluya aburahamu imana yaramubwiye ngo noneho inka n'intama ntazo nshaka zamura aburahamu uje kumuwopera
ngo aramufata atabajije sa ngo amujana ku mugoro bararara baririrwa bararara baririrwa ngo bagishike ku gitambo aramuhindukira naramubwira ngo peti tankaga nazanye ntahene ni wowe ngiye kubaga Aburahamu aramubwira ati takibazo ariko mpambire Isaka ariko mpambire cyane ati si ukuguhambira ndagukorera igitangazo aramuhambira ngo amare kumuhambira hari abagabo barakaye hari abagabo barebye imana baraheba bava mu isi ntibakireba isi babivyihebe by'imana ngo afate inkota atareba iruhande n'umuhungu umwe ariko Aburahamu yari yizeye ijambo rimwe yari yavuze ngo havuye Aburahamu twaraciye imana irakora ikindi kintu ireme undi Isaka kitwavuga ngo amen haleluya amaze ngo arambura inkota we ngo ace kumucumita mureke mbabwire yarambuye inkota imana ibona nta buryo yaba igihamagaye Aburahamu ngo yumve imana uramarayika ati genda ufate ukuboko kwa gica kuri banza genda wewe ubanza ufate ukuboko nimara ndavuga ngo marayika araza afatira ukuboko kwa Aburahamu hejuru ijwi ry'imana ngo arivugira mu ijuru ngo Aburahamu we uranesheshe urakuze kurusha umwana wawe hindukira urebe intama ngo abone intama ngo iziritse mu misiri kitwavuga ngo amen nimushaka kunezeza ima mureke ingeso za kamere mutaramire imana mutange kimwe cya cumi mwambare neza imana ibaheza umugisha amen